Erega ibyishimo mfite byose ni Nyagasani wenyine ubikoze. Shaka kuvuga byinshi ariko sinabimara, ijambo rimwe gusa: warakoze Mana we. Prince. Key. My wedding day, mbega ibyishimo mfite byose ni Nyagasani wenyine ubikoze. Shaka kuvuga byinshi ariko sinabimara, ijambo rimwe gusa: warakoze Mana we. I thank you, Papa, thank you. Ibyo uhora unkorera, Yesu, nzamuye icyubahiro. Thank you, Papa, thank you. Ababisha baratumize bunguri tukiri bazima, ariko Imana ishobora byose ishimirwe ko itemeye ko tuba umuhigo w'amenyo yabo, tukaba tubonanye tutishwe n'ibyaha n'ibyago. Imana yarabiturinze. Ntabwo tubikora by'umuhango, ahubwo tubikora tubikuye ku mutima. Dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kirisito, abana bawe turagushimira ko uyu munsi ubaye umunsi mwiza w'amateka, ukaba utwemereye guteranira muri ibi birori. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro kuko ushoje icyo wagambiriye uhereye kera kose. Turabigushimiye, tugukomeye amashyi, tuguhaye impundu. Uri Imana nziza, uri Imana ishobora byose. Turasenze ngo ubane natwe muri gahunda zose zibera hano, yaba ugiye kuyobora ibi biganiro, baba ababyeyi bari buze kuganira, baba abaririmbyi bari buze kuririmba n'abakameramani. Turabasengeye kugira ngo ibintu byose bigende neza, n'amafunguro tuza gufata dusangira muri ubu busabane nayo turayakweretse kugira ngo atunganywe nawe, byose bikorwe neza n'amaboko y'Imana ishobora byose. Mu izina rya Yesu niho tubisenze, amen, amen. Muze kunyemerera mbere y'ibintu byose twongere duhuze ibiganza dushimire Imana ishobora byose, kandi mujye muyiha amashyi atagerwa ku mashyi, amazi meza meza atomoye, twumvemo n'impundu z'ababyeyi ntabwo zirahundura. Mube nk'ababyongera twumve ko bikunda. Aha ni nk'ibyo rwose. Hari uwaririmbye aravuga ngo tuyishimire ibyatubayeho, tuyiragize n'ibiri imbere. Iwacu iyo dukoze nk'icyo tuba duhariye n'umuhanda, twabwira umubyeyi mukuru uduhagarariye ngo atubarire abashyitsi baje bamugana aho baziranye natwe, tutaza gutuma bicwa n'inyota cyangwa se irungu. Araza kubatubwira. Umubyeyi yigira ejuru, twakirira abashyitsi. Arakoze cyane umukuru uje ayoboye amasibo tubonye, agizwe n'abashyitsi batugendereye. Nagira ngo rero ajye ejuru maze turamukanye. Aho neza, umusaza Fabiyani, amahoro? Nabonye uza gakeya, nari nahoze ntekereza ko tuza guhuriramo hagati, ariko nanone ndavuga ngo nijye ndi mu rugo, reka ngusange cyane. Muraho neza? Yego. Twishimiye rero uruzinduko rwanyu. Turanezerewe. Nk'uko babibabwiye, jye nitwa Gerard Ntirenganya. Nanjye nitwa Mutaganda Fabiyani. Mutaganda Fabiyani. Rero uyu muryango mudusanzemo, musanze twari mu isabukuru y'umwana wacu Marianne Nyiramisago n'umuryango wa Sengimana Yohani. Urabona ko n'abakobwa bacu bari baje kukwakira, dufite ibinyobwa bitandukanye. Nagira ngo rero uyu mukobwa wanjye akwegere wihitiremo. Ntabwo nzi niba uza gukurikiza icyanga cyangwa amabara, ariko byo kukwakira byo turabifite. Aravuga ati aka Maze rero Fabien, Karame, karame. Nimwakire mushyire ku nyota. Akoze cyane. Ubwo ni ku bwacu no ku bwa bariya bose. Ariko ko bakomeje gutinya gusoma? Baza nyine. Soma, nta kintu. Birakurikiraho. Ngira ngo ko nta kanywa ababo karimo, iwacu biba bisengeye. Bisengeye.